Bita Rafiki. Rafiki abantu baramuzi ni umukunzi w'umupira w'amaguru no mufana wa Pere ubusanzwe sinzi fan club abamo Rafiki Rafiki ariko Rafiki urwaye aje guhura n'ikibazo cy'uburwayi gikomeye amerewe nabi yahawe transfer y'itariki ebyiri kandi nirenga biraba ari bibazo ugirize kwa byo kujyanwa hanze abyirizo ku kwezi kwa 10 na 11 kwa 10 ejo bundi umva harabura iminsi n'icyo mweru kimwe kitanuzuye arabura yes arabura cyumweru kituzuye Rafiki rero nk'aba sportif aramutse dupfanye musanze ejo bundi kuri match ya musanze na Rayon buryo aheruka ubwo ubu ngubu nta buzima amerewe na buretse ko no buryo n'ubundi yari mitende gusa yari yavuye kwa muganga So banyarwanda bakunzi b'umupira ba sportif. Abakunzi ba Peri abakunzi b'umupira muri rusange ni abantu twemera ko bifashije. Sibyo? Kandi ntacyo byaba bitumariye kuba ba sportif tudafashanya. Sibyo? So ibintu bitunguranye nk'ibyo birimo transfer zo kujya hanze zihenze nk'izo Rafiki nta bushobozi yabona kandi uko atinda niko biba bibi cyane buriya indwara zifite aho zihuriye no munda amara n'ibindi ni ibintu bibi cyane bitinze bivugwa ko bashobora kuba byerekeza muri kanseri kandi ya indi mbi cyane itamara kabiri so ndisabira aba sportif nta burenganzira yamaye nuko nzi ko hirya no hino barimo kubigerageza Navuze ni nkatwe nk'urukiko rw'ubujurire nk'aba sportif dusanzwe tubizwiho tubikore yego dushyigikire Rafiki abakunzi ba Pere aho muri hose mu fan club inkora mutima intare n'abandi harimo abantu mufite ubushobozi abareyo abafana ba Kiyovu n'andi makipe mwese aba sportif abakunzi b'umupira numuntu mu muri kumwe muri stade numuntu ukunda umupira no mu buzima busanzwe numuntu muzima usanzwe abana neza ufana ubuganira nabande wenda niba cyocyanye numureye ariko byo kuganira nyine byo guterana amagambo yo navuga ngo kuryoshya umukino ntabwo ari muheza ngo ndo ndoba hirye yo ngiyo ni ikipe mutsinza remera akavuga ati ikipe iraturushije so abari hanze muri diaspora ba Saidi Baxer nabandi mwese mu mudukurikira baba sportif nimero ngiyo magnifique yishyireho nyamuneka ni ya mushikiyo itwa muhongerwa Jean d'Arc ashyireho namazina ye hanyuma aba sportif mwigaragaza abari ku mbuga z'urukiko murabizi ko mubanaho ibikorwa by'urukiko rw'ubujurire byose ababirimo n'ahandi mu sportif abahari kandi n'umuntu ubana neza ntago dukeneye kumubura buri wese uko yifite yitange rwose nange banyandike ibihumbi ijana ndabitanga ejo bitarenze ejo ndaba mbitanze babyandike rwose ariko please aba sportif ntago bizwingo akeneye angana n'icya kuko nibyo byaba byiza ntago bizwe ntabwo bizumva hawe transfer cyangwa ibintu byo kwivuza tutabishye ntabwo bigira igice wamenya ngo ni bimeze bise ariko babihenze tugashaka kugira ngo ujye kwivuriza muri Kenya wareba iyo ufite ugatereka nciyo hasi bitewe no kwivuza indege ni urugero uba nta giciro cyangwa uko byagenda kose biragoye ko byagenda munsi y'ibihumbi icumi biragoye rwose ubwo naze ayikubiteho tubaje mu kanya bose mukwiye kubikora duhurira ku magroupe za cyane za ruhago yacu iriho aba sportif benshi cyane kandi barenga igihumbi ibi nibyo biba bikenewe niyo umwe kuri ruhago yatanga igihumbi ubwabyo hari cyo byatanga cyo byafasha so murakoze kubyumva kandi abafana ba Peri n'abandi makipe ariko Sportif sahari abari kuri YouTube nimero magnifique arimo arayishyiraho iriho ko tutayikwibona ntago tuyibona irapininga muri comment irapininze murebe muri comment ande kwibona hano na hano yishyiraho ahantu hagaragara abantu bashyigikire rwose umuvandimwe uko bifite uko bishoboye byaba ari byiza cyane
Sawa sawa, reka tuzeno no tujya muri Rayon Sport na APR gatucya. Kuko kumwe musanze rwose ko kigenyecanye na ba dossiers nandira. We ari ku murongo nyino imbere yacu. Yarandi imbere none we directeur ma iruhande rwe hadishize irungu wa musirikare w'inyakinama. Yes ati eh nibyo ataba atari kuri YouTube muduhe nimero. Nibyo naje nibagiye ko ari abadukurikiye atari kuri YouTube. Ni 07 82 Muyandike ni 07 87 81 90 32 72 07 87 92 72 Aba sportifu nziko hari nabafite ubushobozi bwo kuvuga bati turakavaringa budget bindi bizaza nyuma barahara abantu babagabo kandi baba sportifu yego babikore rero babikore badushyigikira umuvandimwe kugira ngo ave mu bibazo arimo bivugwa ko ari kanseri yo mumara urumva ko ntago ari ibintu byoroshye irihuta cyane yita ita tangiriwe hakiri kare abantu rero bagerageze ko arababaye cyane kandi uko bitinda niko bishyira ubuzima bwe mu kaga murakoze cyane kubikora imana ibaho umugisha rwose nimurabizaho mukuye abari kuri FM bayituza tubabwira wenda tuzakoresha yesa amazina ni muhongerwa Jean d'Arc yari yashyizeho turongera zero 781 790 3272 8 0781 790 3272 muhongerwa Jean d'Arc ni mushiki wa Rafiki kuva Gishari na Shaburondo Kigeme na Kigese Mutsi na Bikara Mubanza na Rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire Munguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga ahandi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93.1 Fine FM uru n'urukiko Fine FM kuva Gishari na Shaburondo Kigeme na Kigese Mutsi na Bikara Mubanza na Rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire Munguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga ahandi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93.1 Fine FM uru n'urukiko Fine FM kuva Gishari na Shaburondo reka tu kubera ibyo ngibyo aruvuze umva ikipe niba ngo se Sanrise ni irashaka kandi nyine ibyo ndimo mvuga ah twari tugiye kwinjira muri match ariko rekuvuga nti mu papa yagiye afata amarisk menshi amukoraho ayo ngayo iyo atagaje Vestel ngiyewe nemera ko byatuma wirukanwa nubwo aburi numuhanga ibyo byo nanyaye iyo atakaje vestiaire cyo noze mvuga cyaba mutsinako ariko ibindi byo byumusaruro reka reka so ngira ngo no kuri inshuro rero kuri imatch nubundi yari yakoze impinduka muri squad yabanje mu kibuga kuri match y'ikipe Rayon Sport yabanje mutwe mfashinga abo Didier gize captain hanyuma afata atwa nzabona impa Prosper ndetse na Onyabo Franklin ndetse mutwe byukusenge Jean Michel ndetse natwe nzasenga Jean d'Amour wakunze kwita meya urumva abenshi ubundi akenshi uyu mutoza yafashe umwanzuro Hassan yafashe umwanzuro wo kubanza mu mukinnyi yavanye mu kipe twa Gorilla umudefanseri kandi abenshi bari bamenyereye axe ubundi y'umuntu witwa Shyaka ndetse n'umuntu bita Franklin niyo defanseri imenyereye nako nabagenzi bo cyase muri squad banamubwirwa ndi kuvuga muri backroom Mustafa abagabo nkaba uwacu Jean Bosco bakorana kuko ni umutoza umwungirije muri projet z'inyishi kwanze nabonye banagendana bivuga ku imatch yagiye kuba rwose hari bamwe bavuga bati ntabwo tukubwira ngo twumve ukore ibyawe ku giti cyawe hanyuma hagati ya rafite witwa Wambaje Rayon Leon Kaunga afite witwa Mahoro Vincent afite nibizi Vedaste afite witwa ni Olebueb afite n'umusete mu Kongo cyangwa Robert ndetse na FS Mubiru Rayon Sport yari yahinduye yari ifite umusore Meta Simon Tamare mu izamu bigaragara ko Tamare Simon arakora amasezerano cyane. Mutoza
yakumfirimye rwose bigaragara nubwo yanze kuvuga mu itanga mu kigano itangaza makuru yavuze ko nta muzamu wa mbere afite ariko bigaragara ko muzamu we wa mbere rwose ari uyu mugabo bita Simon Tamare hanyuma umutima wa defense yakoreshaga witwa Rwatubya Abdul ari gukina n'utwa mitima Isaac urundi rumwe ari ganijuru amini ari bugingo aki mu rundi ruhande yari gukoresha Serumogo ari Omar bona wonge kugaruka mu bihe bye byiza hanyuma kuri gatandatu yari Aruna Musa Majariwa imbere ye hari witwa Karisa Rashidi ari gukina n'utwa mvuye kure Emmanuel Muhire Kevin ndetse na Eritier Ruvumunzinga n'utwa Musa Hussein toza kinye iyi match ndi kuvuga wade bitewe nuko yize umukino cyo bita game approach cyangwa se uko yesumye umukino ndetse nuko yumvaga agomba kukina gye ukinye ntaba winga afite kugeza nubwo naba winga bafite abanyamahanga afashe umwanzuro kubasiga ahubwo za n'abanyamahanga bose ba mediateur kuko yabutwa Youssef Lahbi ntago ari kuri fait de match ndetse n'utwa Aid Abakal Muhadam nawe ntabwo ari kuri fait de match biniyongera yuko n'umusore tahaje mu winga waruhari nawe ntabwo yamubanje mu kibuga urumva yari yatekereje kuza gukoresha abo bita abafoyeri cyangwa se fast wingers kugira ngo baze kumufasha muri uyu mukino bisa nkaho ubona byanagoye cyane umutoza Hassan kuko ibyo yari yize cyangwa se yize ku ikipe ya Sport bize kuza gukina bisa nkaho byamunaniye no umuntu wahuye nitwa Ruvumbu wari gukina icumi ariko yananirwe cyangwa se bagapermettre na Muhire Kevin akaba yagiye no gukina ku ruhande nubwo batanyera abafasi bingaza ari twa Manu ndetse n'utwo n'uyu Muhire Kevin ndi gushaka kugira ngo mbwire abantu ko witwa Eritier Ruvumunzinga mwe Karenzi yavuga ku munsi wejo half time yamuteye amashot arindwi watera amashot wenyine Ruvumbu amashot arindwi harimo shot on target zigira kuri eshatu ariko nizindi ubona za zindi za za bazwe shaka ko zavamo igitego kuko ngira ngo magnifique wenda tubure zira highlights azigaragaze muri screen hose biroroshye kwita ubona ko umuntu wari menace ikomeye cyane nyuma yuko yarazi ko Ogera dahari aziko witwa Musa se no gutsinda atari kenshi aravuga ati ngomba kugira izo responsibility zo gushaka ibitego by'ikipe ya Rayon Sport niyo mpamvu wabonaga attempt yose I mean uburyo bwose yabonaga yetaga abugeza umusaruro cyangwa se yashaka kwita atera iki ni igitego rero cy'amere cyabonetse ku minota 25 nyuma y'uburyo nka butatu cyangwa bune mwashobora kuba bwatangaga igitego ariko bikarangira nta gitego kibonetse gicengera gicaka kigiye kugera kipe Rayon Sport yabonye penalty ku ikosa benshi badahurizaho bavuga bati ni penalty cyangwa ntangari penalty kuko n'umutoza bita Hassani yavuze ko ariho match yapfiri Eva rwose ngiye tiri ya penalty twitwa uwikunda Samuel yatanze ati niyo yamvanye mu mukino nikosa Sam yasifuye bigaragara ko uwitwa Musa Seno ni close yari tewe n'uwitwa Eritier Ruvumunzinga hanyuma Sena nkugenda uyikurikiye navuga ko bon sinzi niba navuga ko yatezwe cyangwa si yasitaye kuri uyu mudefense twavugaga yafashe risque kwishyira mu kibuga bamubujije umupira ndaro bamubujije nyine ntuza staff yiwe abagenzi bamubwiye ati umwana ugiye kwintroduza kuri iyi match ntabwo ari sawa cyane ko yari iyo match ya mbere ngo agiye kubanza mu kibuga akina n'uyu witwa Franklin akina n'uyu Franklin penalty rero iza kuboneka biza kurangira umupira mwiza utewe n'uwitwa Eritier Ruvumunzinga bwo manyifika na dushakira muri technique kugira ngo turebe ese uwitwa Ruvumbu cyangwa se iyo penalty koko niyo icyo abantu bose bari kwibaza cyane karenze penalty erga samuno wacu kamvuga gutyumva nawe yivuze ngo nawacu abantu bumva Danivumbe uyu mbonye se niwe muhanzi bamwita Mr. Axio se magnifique yabonye yavuye mu penalty banziriza iki gitego oya ukoresha highlights za Rayon Sport awati nawe muri bya bi Rayon Sport ifite highlights zayo nabonye zirimo ibyo ayo maxio yose uburyo niyo twakoresha tukaba tureba urani madam Mr. Easy asha nawe nkubeshye undi Mr. Easy yagomba kuzana bakumva niba made in Rwanda aho ariko akunda kuza mu Rwanda Nigeria wibera za nama abantu benshi sibe ko abantu benshi baje mu Rwanda batitwaje made in bihugu byabo bageze no made in Rwanda hitwa kusohora ikabica mu mutwe ku buryo Nawe yige yasubiye yo kuyizana n'iyo ari Paul Were kuzana made in Kenya aje ntibyaka ntibyacamo neza birasenyu ndarasaba kusa mu cyangwa made in Rwanda nusha kurekira aho ngandi ndumva rezo action zitazikurikiraho dore aha ngaha umutara muto muhire Kevin
yahaye pass witwa uyu bugingo eh cyane yanabanje mu kibuga nibyo naze mvuga naho sasa bugingo aya ntaga ringi yingi ni ni pota ahubwo musese nera amaze gutera yitwa Sanrise kuko Sanrise ubona ko bageza yakinye iminota 5 yanyuma dere ahubwo ahangane byaturutse iyi kare wabonye ari penalty cyangwa It is. Rekun. Ni jureba nabe. Mhm. Rekubonute. Agiye kwishyira aho. Avande manje bana nayo. Training yi cross ruvu mu giye gutera. Mhm. Yateye cross. None se yasabira mu defenseri. Bigaragara ko yateze umuntu bita Musesen. Ko yamuteze. Nyine ko Samu yabisifwe. Ye ko mbibona rero ni kubona nanjye amashusho bitagaragara neza. Oya ndi urebe yakiri imbere y'umugaride bano bantu uyu muntu yateze undi. Ako se umuntu tese nagira ubwenge bwo kwigusha gutya. Nkamwata kutarya ubwenge bwo kugwa. Niyo bari na Brent ne yarabije mu scenario. Oya. Offside yo nayo. Gukora amanyifika ari guhagarika bari bamaze barera bivuye ku kirenge cya Rovuma. Da. Sureba se nubundi itarava no kukirengera hano ramutipe aramuvana muri offside nundi bari kumwe. Mhm. Sino tari kubibona. Mhm. Ari se umpira arawegereye base yatagwa cyafu yatagwa byo kwari kuna ziko bataka imipira imitwe yari buze kuyikina. Mhm. Nda nawe behori. Aya aya ari bukina tari bukina byo nakintu yivuze. Yari ko ariko ni kukina do. Wewe wihagarika wihagarika action urebe umpira hano nyura. Supoza ko ni umupira wo hejo. Reba dodo. Supoza ko ari bugire. Eh nubwo yaba tari. Nico kwibaza cyo ni kimwe n'abantu yaramuteze cyane yamuteze. Yamuteze. Nico cyo nyine cyo kwibaza kirimo kuko yari muri trajectory. Ubona contact sanirimo. Eh wende itabikosa. Oya yaba ryo nimbirimo. Nimbirimo yaba. Mwarabuze yandi yamukura mukamubonye murababaje. Kana rega niyo mpamvu tuvuga ko difference y'abasifuzi. Kandi nkubwira ngo ese ko bagenda uramutipa sa muri kwigira. Ngo rega ko sa burigiye ntago riba. Oya ariko urabona kana ahantu uwikunda ahantu hagaze. Naho umukinyi ari exagera. Ureba uwikunda ahantu hagaze. Urebe ni reaction. Ngiye ndabona yireba neza. Sha Samu yireba gakabisa. Sha ko barabaye mo contact rwose. Gusa azatangira penalty. Gusibaza nk'iyi penalty ariko penalty nko kuri matches ziba zikaze we. Wende ni Sanrise nyine iciriritse yari dafite kirengera Hassan bana nk'iyi ari penalty kayitera ryo cyangwa kiyovu cyangwa apeli ize shatu kuri match ufite umumaro ariko se ari yo ntago wayiha ariko ntabwo igaragara eme naho ubwa nyine uko mbibona yego uko mbibona muri aya mashusho ndetse nuko nabibonye muri stade nabonye umuntu bita uko narebye utera cross nabonye umuntu utera cross witwa Esenari hasi gusa eh ano ku mashusho rero ho ubona Esenu nuri yabasa nkaba bari kwigoboturana ariko bitari ibintu bya diweri ya danje ku buryo wabonamo nko gusunika gukubita jide ariko umuntu ashobora kuba hagaze akazamura nk'akaguru kagutega none birashoboka ariko ntago bigaragara neza bisekeje nta nahareba oya arimo kureba batera santere arebye hariya abona umuntu araguye ahita yirukanga ku ruhande niwe ari kwisifura oya yasifuwe no hagati ariko niwe wakabireje ukurikije ko Samu hari numukinyi musikirije ngo bagiye ngo muri imbere ubona ko arimo no gukenguza ntarebaye ntago ntago yabonirira contact yabaye ntago yari Samu wayibona yabonwa n'uwo ku ruhande oya sifere no yongo ari Samu no sifere biragara ko yese afuze ifirimba kuko ku ruhande ntigeze reba yo ku ruhande ni ntuze rigane bwiriza eh bwiriza none ati nati no ruri kuri side yindi ngo wange bwiriza remo none ati namwe rero igice cy'ambere make yo koga muri Serena yanciye amazi birangira rero singuri ya sebwirizo yanze ko yanze n'igitego cya Sanrise muri iyi match avuga asifra offside Christophe kwemo no kwarimo arakenguza no ashaka amafoto ahubwo Christophe nyarasubiye muri reyo n'ese amafoto 500 nabonye ni bisanzwe yego ruko ntero rya rugenda ko nabonye amafoto 500 agatuma hari ngibazaho cyane kandi uko musanzwe yari yakinye nayo yari yakinye yari yakinye ifite defensere yo Yara kirise Delphine. Ariko ni Delphine. Harya isi Kigali yari ifite umukamero nitwa. Yari Delphine nyine n'ubundi. Kuko Delphine na n'uyu mutaramu bagiye guhabwa akazi nta gihindutse muri Bayern. By'amashusho kandi bya kontra. Delphine na Depay na Delphine bari nande. Oya rega bo bamwe ikipe y'igihugu.
Oya ndavuga muri Bayern. Ariko nundi basanzwe mu kiti. Ariko noneho bagiye guhabwa akazi kanya kwa makontara ahoraho bahembwa buri kwezi. Eh ariko nundi ugazava muri Rayon. Ekipe nationale. Ne batari FIFA. Sindi ariko ni kimwe ni Bayern cyangwa FIFA. None se barabana ntiyabagera se? Yabafata yabifatanya ariko. Sindi no barabana ni hagati ya ntibari FIFA ariko kirahari nyine shuwa. Ubwo ni FIFA. Dipe ubwo abantu bafitira kabyinshi bya FIFA no bundi biramo. Ubundi ni uhagarariye bira bya FIFA. Bya FIFA plus byo kwerekana ama match no bihagarariye. Ariko byinshi byakorwaga. Nubwo ngo sinzi kibogiye kujya mu wenda Delphi. Ariko kifita amafaranga nta n'umuntu ukandiraho. Ariko nubundi nundi iyo team muri equipe nationale nihora. Nubwo ni photographe y'amavubi ndakaba mu videographe y'amavubi. Ariko na Toforondo sinzi ko nabonye baramwinjijemo nubwo bagiye kujya Buganda. Yakunze se? Yakunze. Buganda mu Dikuva byakunze. Nwana kozina nda 20 n'ose. Yakunze. Ah, byiringiro rangayise atere inkunga. Byiringiro rage bibaho. Zarafiki. Ashize hangara byiringiro rage. Ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda. Nayo rwose. Ukeneza. Nziza cyane, bravo. Nabonye ari gutsinda buri munsi muri San Weekend. Nandi bakinye. Yatsinze bice tsinda bibiri. Ka byiringiro rage. Rigaraye rutaka. Rage buryo umaze kuba umuntu w'umugabo gutya. Iri ari rigaraye rutape. Maze kubona match nyinshi ari gukina. Ntanjye tsiba gutsinda ibitego bibiri. Kigali ifite tirere se nawe ndi cyane. Barakoze n'abandi ba sportif please mu bikoreho. Irihotirwa cyane mu dufasha umuvandimwe. Diringiro rage international. Urumva icyo nari kuvuga reje. Igice cya kabiri rero bigisa nkaho ikipe ya Sanrise nayo yagerageje kugenda ishaka uburyo hari nk'iyi poto bateye nyuma save yitwa Simon Tamara munyifisi subiza inyuma. Subiza inyuma nerekereje isi za parade akunda kuri Muzee Simon Tamare dore ngo Tamardo parade ke do coach uramubona mu kirere yikozo yikozo yijya muri oya gena nanyemeje musanze yakuyemo ibitego bya bashwe oya numuhanga yakuyemo ibitego ndavuga ntumugongo uracitse kuko yagwiye no poto yo ku ruhande mupira yari yamanitse witwa reka dore ruvumbo Nango match yose rero byarangiye ateye shot yateye amashoti amashoti 15 turi umuntu agaraguye yateye amashoti 15 muri match muri penalty hari umutaramu wenyine oya ariko zira ntuza barazitsinda za penalty kunyeza mwese nawe ubwawe ugize harani hufunga umva se kuko ufunga uwitwa ruvumbu yari inzozi imbi rwose kuri iyi match amashoti 15 agana mu izamu yari wenyine ntabwo bamukoreye match dore nanga yaraterera na nyuma yabwo yarongera araterera poto na nyuma yabgatsindira igitego. Witwa ruvumbu rwose narakubwiye ati umunsi match yari yanjye. Birangira rero ari bitego bitatu kubusa. Reba indi save cya gitego batsindira n'usoboro bakacyanga. Ukiraho cyanjye katurebe. Ni bajya gutera cross uramu muntu watumye Tamara kina nabi baro. Ari muri offside. Witwa bwiye. Yari namaze kukuramo deja bwa. Yakuyemo bwa mbere rudaha buri umuntu utanga support ariko bwiriza ari yanamaretse already. Ko ari offside. Imacha nje bitatu kubusa rero. Witwa ruvumbu wa muhantu uza mu habari nk'umuntu utsinze hat-trick. Ekereza ko ari na umuntu wa mbere wabutsinze hat-trick muri season. Muri season. Nibyo. Musemuzi nabwo yigeze itsinda harya mbuma urubavu yatsinze bibiri. Eh yatsinze bibiri ta muhubuzamo. Nta muntu ati hat-trick ra. Kuki bamuhubujemo se? Kugira ngo atazaziba derby. Byiringiro rade se cyangwa nibyiringiro rage yego sinzi mpamva yese amaho turabigarukaho na kacyo ni rage ni rade bizubana kanaje onyanditse rade kuba atari ari umuntu witwa gufika mwishyuye amafaranga ataraye ubwo banditse nabi ubwo banditse nabi banditse nabi ni rage ni rage byiringiro ya ejo tuzaza bimeze neza abanyarwanda so ubwo narindi kuvuga nti uwitwa Hassan rero gufata umwanya akavuga umwanya umuntu bitaro vumbi kuba yamuvuze nk'iminota yaramuhaha mu rwego umuntu akagisha mu kazi umuntu aguteye shot aguteye amashoti agana mu izamu arindo barimo on target ndetse no target half time igice cyakara guteye izindi 8 n'ubugome nyine ashaka kumwirukanisha 15 muri match imwe So ubwo ngira ngo ni n'umyiteguro myiza kuri derby kuri equipe ndetse n'equipe ya Pierre Ampress nayo yatsinze kubusa dukuze ubwo rahita natujyanayo n'ama equipe yombi yaba Rayon ndetse n'equipe ya Pierre zose zabashije gutsinda imikino yayo mbere ko ba kuko mbere yuko bakina n'izi match muri Rayon technique yabaye kuri federation manza bari bakuye urujijo rw'uko imikino y'ifite itaza amenira imikino y'ibirani itazaba bari bamaze kubamenyesha